Umva bagihumeka, dore ndakubwira iby'uko naniwe nyamunsi, ukanga ukanshubikanya tujyana. Mbese ninde waguhaye inshingano ngo ungenze? Kuki uhora unyibutsa iby'ubuzima bwanjye? Mbese nyuma ya none uhazigamiye nkuruki? Mbese nyuma ya none uhazigamiye nkuruki? Mama, imibereho wahisemo niyo yandiko y'amateka yawe, ayo azavuga uko ari. Nyuma ya none uhazigamiye nkuruki? Genda amahoro bidafite icyo bihindura. Nibyo koko ndahuburana n'umutwaje iherezo, gusa nje rwose mbibona ukundi. Icyampa Imana y'umunsi nkundwa nava none mvuza kandi k'umutima. Isi iraryoshe, gusa nje nafashe arura aho gukira ndakataza ngo mbona abandi bikunda. Ngana ibumoso ndaheba, ngiye iburyo ndaheba, kera kabaye nanje ngira bonsiga. Nuko muri bice ndonse mbahamo gakondo ngo hari byakunda akitu iwanje ibuko ndi umushitsi mbisiga mu bicaro. Nuko inzira nanyuze nyihindura ubwiru, ejo batabankanje tukaresha twese. Mbese nyuma ya nono hazigamiye inkuruki? Mbese nyuma ya nono hazigamiye inkuruki? Mama, imibereho wahisemo niyo yandiko y'amateka yawe, ayo azavuga uko ari. Nyuma ya none uhazigamiye nkuruki? Genda amahoro bidafite icyo bihindura. Nyamara ngo inyoni iraguruka igisunga igiti. Nyamunsi reka nkubwire, dore igihe cyanjye nkicya hari icyo kacikanga kijeka ntabishaka. Naramubonye nduze yarazamutse agera hejuru cyane, gusa sinzi icyamuteye kwibagirwa abo kwifishi. Buri munsi ati ndibavutse nkanje, ndetse ndibashishoza nkanje, barusha muri byose, nahiriwe n'urugendo. Nuko yikoma mu gatuza ngo mbese uzyasyo nditsyo shanye wabimenye rwose uri kiremwa. Mbese nyuma ya none uhazigamiye inkuruki? Mbese nyuma ya none uhazigamiye inkuruki? Mama, imibereho wahisemo niyo yandiko y'amateka yawe, ayo azavuga uko ari. Nyuma ya none uhazigamiye nkuruki? Genda amahoro bidafite icyo bihindura. Tubifata ukundi, dore nemera Imana nabo yaremye, kandi uhagaze cyane umumenya yicaye yashira kera agasinzira buticura. Simbyumva neza, nkundira inyumve akiri sinde. Dore ikirere gihindutse ubu ndeba, kandi ahari nyamunsi yatinze ndiwabura kunyumva. Gize ndi tunyumve nabisinirengaje Imana isumba byose yo itanga ibikunda baceka bisubiza, gusa uwangira umuntu navugira yobuwe watwawe byose n'uwo yihebeye ari nje rwose sindi ntunga. Mbese nyuma ya none uhazigamiye inkuruki? Mbese nyuma ya none uhazigamiye inkuruki? Mama, imibereho wahisemo niyo yandiko y'amateka yawe, ayo azavuga uko ari. Nyuma ya none uhazigamiye nkuruki? Genda amahoro bidafite icyo bihindura. Nyagasani, ni wowe ngezi ijoro n'umunsi, nitwararika cyane ngo mbone nje ku byawe. None uti mwe nahaye muzaya badafite, ariko bikanga tukarira twese. Mbese iherezo ry'ibiriza birihe? Gusa hari wose ndunsubize agatwe kanje ni gato cyane, nawe ibiri icyumbi waduhaye rituruta twese imyaka ibihumbi. Aha turi hari abandi ntibakibonwa, bose tubumva mu mateka yaba meza cyangwa mabi, ayo azavuga uko ari. Mbese nyuma ya none uhazigamiye nkuruki? Mbese nyuma ya none uhazigamiye nkuruki? Mama, imibereho wahisemo niyo yandiko y'amateka yawe, ayo azavuga uko ari. Nyuma ya none uhazigamiye nkuruki? Genda amahoro bidafite icyo bihindura. Mbese nyuma ya none uhazigamiye inkuruki? Mbese nyuma ya none uhazigamiye inkuru ki? Mama, imibereho wahisemo niyo yandiko y'amateka yawe, ayo azavuga uko ari. Nyuma ya none uhazigamiye inkuru ki? Genda amahoro, bidafite icyo bihindura. Umva bagihumeka, tubane amahoro. Umva bagihumeka, tubane amahoro. Umva bagihumeka, tubane amahoro.